Apotre Mutabazi nkunda kubona mukorana ibiganiro, reka nkwe na message uzayimuhe, uzamubwire ra divorce ihindure. Ariko nabonye aduha ibyanditswe ko ibintu by'akaramata kanyu mugomba kukigumanira. Nge muhaye ubutumwa umuhanuzi w'Imana hanyuma twikomereze. Yego. Hari n'ushobora kuvuga ngo kuki utabumuhaye gusuzi nimero zibije none ahanga turi mu kiganiro. Hari usoma ari gusoma ibyanditse akavuga ati wenda ka bakandikaho wenda energy drinks ibyo cyangwa se so, nuza soda coca n'urugero nyine nguhaye. Hari n'usomamo ibirimo imbere sibyo. Ndi kuvuta ngo ugire ukuntu bibiri abayisoma ubwo namutabaza ukuntu asoma bibiri ya nyine kugira ngo yumve azadusobanura uburyo ayisomamo. Hari none n'usoma ijambo ry'Imana akarisoma herekeje umwuka waryandikishije. Kandi mutabaza avuga ko ari umwigisha wa bibiriya. Bayigishwa muri ubwo buryo butatu. Hari uyigisha nk'uko wasomera umuntu kinyamakuru sibyo. Nkurikije mu mboni zanjye ibintu by'abanyarwanda n'amadini yabo ubona ko abantu bakoze ikitwa ama business ariko bakihisha mu mwambaro w'iyo bakamana. Nawe niko ubibona? Hari abantu bakoze ubucuruzi bwihishe mu iyo bakamana. Kabiri bagatekereza kuri aba bantu bashinga Robert Church n'urugero. Yero bati uyu munsi ushobora kwicara indera nkahita ashinga urusengero. Sibyo? Hanyuma ibikorwa byose byo muri urwo rusengero akaba ari ngebishamitseho. Icyo gihe urumva nakoze ubucuruzi nitwikiriye ki bibiriya. Sibyo? Leta ikwiye kuza mu mboni zayo ikicara ikadiringa nanjye. Hanyuma reka nkureho n'urujijo. Hari abantu bakunda kwandika mu makomentari njyambibona ngo abantu ngo bari kubahora umurimo w'Imana ngo cyangwa no kubarenganya. Musome bibiriya neza, nkunda kubwira abantu ngo abantu mudasoma bibiriya mubayeho mute. Uhereye kuri Stefano niwe muntu wa mbere, nani Yosefu niwe muntu wa mbere wajyanywe mu nzu y'imbohe ahorwa donc imyikwizera kwe. Yabeshyewe ko yasambanye, uri kumva, ariko ahakana. Hari umuntu n'umwe muri bibiriya nibura batugaragaza wahowe ubutumwa bwiza bakamuhora ubutunzi. Shebuja ubutunzi ni satani rero. Kandi abantu banyumve neza, hari igihe umuntu akora ikiganiro ukabona komanteri we ngo nawe ejo ni wowe dukumva winyandikira, ari ibintu bine duhuriyeho twese, umuntu wese wabyawe n'umugore nta muntu ugira umunsi we wo kurwara avuge ngo nge sinzarwara, sibyo? Iyo uburwayi buje dutega amaboko, siko biri cyane. Gereza iyo ihora ifunguye ku muntu wabo woroheje, yaba imbata yaba ukomeye, uri kumva rusoro rubwo bavuze generalo mayama yandi mafinerali yose abaho, sibyo? Buri wese yigiye cyabyo kigeze atega amaboko. Ariko nanone abantu tugire ukuri, nta muntu n'umwe bibiliya itugaragariza bajyanye mu nzu y'imbohe bamushinze ubutunzi mu bantu bo mu bwami bw'Imana, babahoraga kwizera no gusenga. Sosiyete yacu cya mbere nta butunzi budasanzwe dufite ku buryo abaturage babakina ukabambura amafaranga, wabonaga ko hari ibintu bibamo bimeze nk'urusimbi. Yes, reka nanjye ngusuhuzaho dukurikiye ku Isezerano TV. Byagaciye gukomeye cyane kuba ugarutse ku bana twe umwanya nk'uyu nguyu. Reka ngushimire kuba warahisemo Isezerano TV. Nicaye kuri Market Attend Design na hano heza cyane hano Kimironko, ushobora gukorera ubukwe bwawe mu mutuzo, mu mutekano. Dufite tente nini cyane ishobora kwakira abantu basaga igihumbi, kandi ushaka ihema ryawe bwite naryo turari gukorera. Ku bindi bisobanuro wahamagara izo nimero ziri gutambuka kuri screen yawe. Kuri kamera ndi kumwe na Prince Robert. Yego. Robert Amakuru. Amahoro. Mae imyaka myinshi udakandagiye ku Isezerano wagarutse. Na divizi ihari ariko. Ura separation ubwami bw'Imana iba yemewe. Hagiye umuntu agenda agahugira mu byo n'undi agahugira mu bye. Yego. Ariko hano ni mu rugo. Kuri ya dana amahoro. Kuri ya dana amahoro. Na ya da limited. Urayizi? Ya da limited? Eh. Ya da limited ubwo niyo irimo ya da ariko. Na irimo ya da n'ibindi bikorwa bindi. Ariko noneho dufite shene yayo ico filime z'umuryango. Filime z'umuryango. Yego. Kuki mwahisemo gukina izo filime? Urumva mission yanjye muri evangile nigisha ubutumwa bwiza, nkanigisha n'umuryango mwiza. Kandi nyeka n'umusanzu ukomeye no ku gihugu. Uzumva iyo ndi gukora introduction ndavuga ngo umuhungu w'Imana n'abanyarwanda. Kuba abanyarwanda rero nuko nibura hari icyo watanga ku gihugu cyawe cyangwa se umusanzu wawe. Donc mbona umuryango wacu ukeneye ubutumwa bwinshi bugiye butandukanye kugira ngo ibintu bibi biberamo abantu bagende bikosora. Yego. Ubwo abantu banyarukiye kuri ya da limited niho bashobora gusanga izo filime. Nibe ntibeshye. Yego. Niho basanga izo filime. Harya filime yitwa Urugo ni ishuri. Urugo ni ishuri.
Kwizibitekerezo. Ariko urugo ubundi urugo nubwo ari shuri ko niryo shuri habwe impamya bushobozi cyangwa se ku munsi wa mbere ugiye kutangira diplome ukajya kwiga. Eh, nuba ngo uhabwa diplome undi ukajya kwiga. Rero dukinami ibyo bintu biba muri iryo shuri. Donc amasomo arimo hari nga filme ejo twashyizeho turi kuvuga ukuntu umuntu ajya gushaka agahisha ko yabyaye. Amaye, sibyo? Eh, kandi ariko abantu benshi barasanga ariko umuntu afite abana babiri cyangwa umwe uwo bashakanye nta uwo bashakanye aramuhishe. Noneho yamumara guhishurwa ko amufite agatangira kuzamo amakimbirane. Kandi mbere abaye yaramumenyesheje hari igihe yari kugira gute yari kubyakira akavuga ati ngiye kubana n'umuntu nziko afite n'umwana yazaza ntagire n'ikibazo. Urumva iyo ubitse ikinyoma kugishura n'ubundi kiyongera gusaba ibindi binyoma bigishyigikira. Iki kintu urakivuze nibuka famiye imwe shangiye ngo sinzi niba bakiri kumwe kandi nta n'umwaka urashira bakoze ubukwe ariko uburyo bashakanye umugore ntiyarazi ko umugabo afite abana n'umugabo ntiyarazi ko umugore afite umwana nk'ubwo umaye igitekerezo byagenze bite ariko urugo rwabo rwari induru exactly ni induru kabisa nibyo bintu nshaka ko dukora mu muryango hari nk'iyo ndi twakinnye tuvuga ukuntu umugabo ashobora kubona umuryango akawutunga akawugira neza urikumva igihe afite akazi bamwirukana ku kazi kuwa mbere umugore yakabona emberisoma agahita atangira kwirukana iki umugabo ariko urumva biba bibabaje niba uri umugabo ugiye gushaka uwo mugiye kubana ntazi kufite abana yes no birabaje kandi uri umugore urabizi ko ufite abana ariko uwo mugiye gushakana wanze kumubwira ko ufite umwana kandi mu byukuri uko byagenda kose bare abana muhishe bazaza muri urwo rugo uko byagenda kose hari icyo bakeneye mwabishaka mutabishaka ariko hari icyo bakeneye muri urwo rugo hari igihe banakura bagahurira muri secondaire bose babahaye ibigo bimwe ugasanga bari guteretana n'urugero nanze ariko uko byagenda kose ibyo ni ibintu utahisha igihe kinini umwana ni ikintu utahisha yego ubuzima bwawe biragoye cyane abirakwiye ko burya niba ugiye gushakana n'umuntu mukwiye kwicara mukabwizanya ukuri exactly ukabwizanya ukuri ibyo ukunda ibyo wanga umuntu akakumenya nawe ukamumenya burya birafasha mu buzima kandi urugo nyine no kubwizanya ukuri yego burya hari ibintu biba bikwiye mu rugo kubwizanya ukuri waba wakosheje mbabarira burya bikenewe yego ya reka twinjire mu kiganiro cyacu karakanyuzemo uri umuyoboke w'itoro rya ADEPR inshize havuzwe ibintu ngo byo gusenya insengero kugurisha ibikoresho nk'umuyoboke wa ADEPR wabyakiriye gute ntabwo njye nabibonye muri hangira yo kubigurisha nakurikiye amakuru y'icyo kintu kuko buri cya mbere ni amakuru no kumenya formasiyo sanga urusengero rwabaye ngombwa ko rusenywa ndetse n'izindi zizasenywa hari impamvu yo gusenywa bra evo turebye mu buryo buri rusange abantu bemere ko isi ya shiftinze sibyo hari igice yavuyemo ijya mu kindi nta nubwo na ADEPR zasenye insengero zonyine hari n'izo ndi kunyuraho rwose nkabona hari n'izamaze gusenywa hari n'izindi zitarasenywa ariko ukanyuraho wabona uburyo zatangiye gutora uruhumbu abari bazubatse n'abari bazitekeje kuzishinga bashaka ibindi bikorwa bashobora gushyiramo kuko byanze bikunze bizashifting rero njye nakurikiranye rusengero rwasenywe n'izindi zizasenywa nsanga hari izisenywa kuko zubatse mu manegeka hari n'izisenywa kuko zubatswe ahatemewe hari nk'urwejo mundi nabonye rwa ADEPR ya Rukiriya ya mbere ni ya kabiri ya mbere uru rusengero n'ubundi hari gahunda yo kuzarusenya ruri mu manegeka cyangwa se ruri mu gishanga rero njye ntabwo nabibonye muri sansi yuko bari kugurisha isengero none se ubundi bipanzwe ko basenya ibikoresho birimo babishyiraho hari undi wavuze ngo babahe abakristo babigabane eho ya nanone abakristo kandi ahubwo bamwe baravuga bati babijyane ku zindi nsengero zibikeneye icyo nacyo nyine ni igitekerezwa na administration y'itorero ariko ejo Apotre Yongwe niwe nabonye yakoze ikiganiro niba atari ejo bundi arimo yibaza ati ariko aba bantu bavuga ngo ibikoresho bijye ku zindi nsengero ubu ADEPR remera ikeneye ibikoresho bivuye ku rundi rusengero ikeneye amabati y'amakura ikeneye amategura y'amakura kuko niba ADEPR ari association batafite uburyo ki buri nuza
buri torero rifite departement yaryo ubwo cyangwa se buri paroisse hari izindi ziba zidafite ubushobozi kandi ugasanga barazifunze ariko babaye babideployinze ahandi byakoro ariko mu isi yo kubitekereza nyekereza ko ahubwo ngo byikoreye bivana hano babijyane ahantu runaka bashobora kugurisha amafaranga avuyemo bakatekereza gucyo ntago icyo ni ishuye muri muri administration ntapfa kwinjiramo ngo nyisobanukirwe yego ntago wa mugane ibyo ni ibyo ubuyobozi bwa ufite uko byabishobora kubibaza akagati twebwe twashanjijemo amafaranga iyo transport ukirwa twimurana ibikoresho ahubwo twohereje iki amafaranga aho se wahindura hiki yego kuri iyi mihanda nanone hari umugabo witwa Apotre Mutabazi ejo bundi yagira gutya yandikira RGBT abahanuzi bakwiye kujya basora kandi nawe uri umuhanuzi yego ingo mugomba kujya mutanga amaturo ku mu musoro ku maturo mwakire urabona muzabishobora Apotre Mutabazi nkunda kubona mukorana ibiganiro reka nkwe na message uzayimuhe uzamubwire ra divorce ihindure abivemo yayireke sibyo hanyuma anitoze kuba discipline neza oya ahubwo bivuge neza nawe azabyumve Mutabazi divorce azayihindure sibyo donc ana comportement et discipline nabyo bihindure imana ishobora kuzamugirira neza nawe akagera ibwami nk'abandi ubwo discipline ushatse kuvuga ni iyihe discipline se discipline habarimo comportement imigendereze imyitwarire imibereho byose ndavu ushobora kubona umuntu ari kugenda ari ravoka mu muhanda wa muntu ukabona angere imibonye mu kabona arabikwiriye ako ari nuwo wabona ari kwirira mu muhanda ukabona ntabikwiriye sibyo ubwo icyo mvuze niba ari umuntu mukora cyose uzi ko ntanga message ndi navuga ibintu byinshi cyane none se natareka divorce n'iki kizamubo nta kizamubo ariko nyine kuzagera ibwami agasarura amatunda nk'abandi bizamugora azagwa mu nzira yego jyampaye ubwo rero ubwo message nizere ko yamugezeho ariko nabonye aduha ibyanditswe ko ibintu by'akaramata kanyu mugomba kukigumanira njye muhaye ubutumwa umuhanuzi w'Imana hanyuma twikomereze yego hari n'ushobora kuvuga ngo kuki utabumuhaye gusuzi nimero zibije none ahangaha turi mu kiganiro na kicyo gisobanure reka kuri icyo nari nkubaje ko yasabye RGB na Rwanda Revenue ubwo nyine haje imisoro Rwanda Revenue igomba guhita izamo yego ko abahanuzi mugomba kujya mutanga umusoro ku maturo mwakiriye urumva icyo kijyane yakijyanishije nuko his excellence ministries yavuze ati hari ibintu by'abantu bakira amafaranga ubona ko ari nko kwiba abaturage nibura tujye tuyagabana tufateho umusoro natwe yego eh reka ndivuge muri ubu buryo yego Mutabazi afite uko asoma bibiliya bani basoma bibiliya bayisoma mu buryo butatevo umuntu usoma bibiliya akayisoma nk'usoma inyandiko urano nko kuri gusoma kuri ako gacupa kuki konteniza yuri kumva abatari kukureba abaruri gusoma ibyanditseho eh naka chupa kaji na abantu bavuga ngo ndi gusoma ahubwo uko nasomaga ibyanditseho ariko aha uri gusoma urabona kuri gusoma konteniza cyo uri kumva ariko hari ugasoma yumva ibirimo imbere urumva itandukanira sindi ni uri kunyumva neza hari usoma ari gusoma ibyanditseho akavuga ati wenda ka bakandikaho wenda energy drinks ibyo cyangwa se nuza soda coca n'urugero nyine nguhaye hari n'usomamo ibirimo imbere sibyo ndi kuvutanga urugero rw'ukuntu bibiri abayisoma ubwo na Mutabazi ukuntu asoma bibiri ya nyine kugira ngo yumve azadusobanura uburyo ayisomamo hari noneho n'usoma ijambo ry'Imana akarisoma herekeje umwuka waryandikishije kandi Mutabazi avuga ko ari umwigisha wa bibiliya juste nibyo ndi kukubwira ariko umuntu ashobora kwigisha bibiliya yaba uyigisha yaba uyisoma uri kumva yaba uyigishwa bayigishwa muri ubwo buryo butatu hari uyigisha nk'uko wasomera umuntu kinyamakuru sibyo yego ushobora guhamagara umuntu kandi atari igitabo wenda Nova Harare yanditse sibyo kivuga kuri uwo Modeus n'urugero nanze ukabasomera n'ibintu byanditse muri kumva icyo gihe uri kubasobanura ibintu byanditsemo ariko hari undi ushobora kuza akavuga ati Nova Harare yanditse iki ariko giherekeje umwuka w'iki none hari n'abandi basoma bibiliya bayishakamo imihango n'imigenzo ya gishitani urumva uburyo butatu rero impamvu nari mere aho ngaho ngarashaka ko abahanuzi bishyura umusoro sibyo ariko ngo niba ashaka abantu bakora icyo bita donc prophecy
niyibuke n'abakora apostolari sibyo yibuke n'abakora pastorali sibyo niyibuke n'abakora evangile kuko ni cinq ministeri noneho abantu batanu bose sibyo yego bakwiye gushyirirwaho umusoro batavuze ngo ni profete intumwa ikishyura umuhanuzi akishyura umwigisha akishyura sibyo kandi ibyo bintu byashoboka uri bwa Yesu bamusaba umusoro siba umusabye yego akavuga ati bya kayizari mu bihende kayizari ahubwo none uharaza ikindi kintu ese amategeko mpuzamahanga ku miryango idashingiye ku nyungu irasora uzi kintu ubwo icyo kintu wakagitekerezaho kubera iziye mpamvu ejo haza wenda n'urugero babona abantu bantu barwanya leta akavuga ati leta y'u Rwanda isoresha iki amadini ariko njyewe kuri kote yanjye nkurikije icyo bintu uko yabyanditse nicyo yashakaga kuvuga ni ikintu kitari cyo guhubukirwa cyangwa se donc kwirukirwa ariko kiri ngombwa gikwiriye nkurikije mu mboni zanjye ibintu by'abanyarwanda n'amadini yabo ubona ko abantu bakoze ikitwa ama business ariko bakihisha mu mwambaro w'iyo bakamana nawe niko bibona hari abantu bakoze ubucuruzi bwihishe mu iyo bakamana sibyo yego noneho banakoramo n'icyaha kimwe kizajya kigonga abandi cyo kwihesha indonke cyangwa se kwihesha ikintu cy'undi ukoresheje uburiganya sibyo rero mutabazi niba yarabandikiye sinzi uko yabandikiye uri kumva njye mbona ikintu cy'imisoro cyagakwiye kwitonderwa kikwitonderwa gute hagakwiye kubaho uburyo bagabanya aka kajagari kamadini hakagira amadini uri kumva azwi na leta yazi sibyo cya kabiri ayo madini akaba afite ibikorwa remezo bifite inyungu leta ubwo n'abaturage aha iyo tuvuze leta n'abaturage kwa ngo ngiye nibasengera muri ADPR ADPR sifite amadini afite amadini agiye atandukanye cyangwa sisengero zitandukanye ako se kuri izo sengero nibura hariho creation zajya naho megani kugira ngo minerivari nishyure yishyureho umusoro leta ibone iki cyangwa n'uwo mwana aba afite aho yiga nyine aba afite aho yivuriza yes sibyo hanyuma ikindi cya kabiri ari buryo kiwenda numva bashobora kuzabyigaho mu buryo burebure mu madini mo hagati mindani harimo abantu bakora akazi sibyo kabinjiza amafaranga yaba aza ku kwezi bizwi cyangwa se naza mu buryo butunguranye sinzi niba ikintu ndi gutekereza ariko cyumva neza ariko ayo mafaranga akabazwa mu buryo buzwi kamfata urugero rwa hafi hari abakozi benshi bagiye batandukanye baba mu nsengero badatanga umusoro kandi abandi bakora mu bindi bigo runaka batanga umusoro yego kamfata urugero nk'umuntu urugero indera dufite umucuranzi ucurangira korali abacuranzi baracurangira korali bahembwa ijana na 50 umucuranzi yes umukozi ukora mu nganda muri free zone ahembwa ijana wakishyura 30% wa mucuranzi y'amafaranga akabika sibyo hakwiye iki rero hakwiye kuba hari organization administrative ya leta muri ya madini yo kureba abantu binjiza amafaranga n'uburyo yinjizwa mu hagakurwa wa musoro nk'uko abandi baturage b'igihugu nabo bageze gute kuko muri ya miryango itashingiye ku nyungu sibyo nayo ifite ukuntu nibura habonekamo amafaranga mu buryo runaka icyo ni icya mbere uyu munsi abapasiteri bo muri ADPR cyangwa se wenda no mu baprosa simbizi bashobora kuba bishyura umushahara ariko kugakurwaho umusoro bikwiriye no kuba no mu yandi madini niko bimeze rega ubundi ibigo byose bifite abakozi bafite kontra ubundi bagomba kwishyura umusoro icyo bita ADPR yes nge numva ari ubwo buryo basoresha kabiri bagatekereza kuri aba bantu bashinga Robert Church n'urugero nge Robert uyu munsi ushobora kwicara indera nkahita ashinga urusengero sibyo hanyuma ibikorwa byose byo muri urwo rusengero akaba ari nge bishamitseho icyo gihe urumva nakoze ubucuruzi nitwikiriye ki bibiliya sibyo leta ikwiye kuza mu mboni zayo ikicara ikadiringa nanjye ikambaza inkamu zanjye uko ziza sibyo mu buryo bwayo bashobora kuri leta ukuboko kumwe aba ari imbabazi ukunda ari inkoni si ubizi se mu buryo bwayo bw'imbabazi n'uburyo bw'inkoni bakabukoresha bakamenya ko ngomba gutanga iki wa musoro
ibintu bikagenda neza kuko uyu munsi nibiba ofisiyo mako amadini bayasoresha sinzi bishobora guteza ikibazo n'imidugararo muri bazamaze za raporo zahimanira iti watch n'izindi bajya bandika ku Rwanda rubangamira abaturage n'iki byose sinyo Bo ntekeza ko enda leta nayo ishobora kuba iri kubyigana ubushishozi nako ntagari ishobora niko bari kubyigana ubushishozi kuko ntekeza bwo umuyobozi wa RGB yajyaga kugeza gahunda y'ibikorwa mu nteko ishinga amategeko yego yasobanuriye nabo icyo kiramva ati turi kwigaho ku kintu cy'umusoro ariko hari amadini usanga amadini n'amatorero niyo miryango ishingiye ku madini ku myemerere ifite ibikorwa bifite igihugu akamaro yes ariko hari nabandi usanga nyine bafata amafaranga yose bagakubita ku mufuka urumva rero nyine icyo kintu urumva ko uko bakiga cyose bari baratekereza ariko nuko hari abafite ibikorwa bifite igihugu akamaro yego kandi dufite leta irebera abaturage bazabyigaho neza mu Kristo n'abashumba bose mugendere mu ijambo rivanga bya Kaisari mu bya Kaisari iby'Imana mu b'Imana Kandi nyine uretse wa mugandi cyo bintu bya Robert Church byaje ubone ntekereza ko ibintu by'Imana nta kibazo kindi cyangwa kibirimo nuko hari ababijemo nyine akaza bakazanamo za Robert Church ibyo bibazo nyine byabo bwite kandi nabo ari umuntu uri visionnaire bura evo hari ikintu kimwe nabonye muri aba bantu baba hanuzi bashingiye ku idini ryabo cyangwa se umuntu asiba abantu bangire kuza gusenga sibyo ku bantu bafite donc ubunararibonye cyangwa se no kugira administration ihamye nta n'ikibazo bakagiranye na leta ariko usanga umuntu ashaka donc ari nabyo his excellency yavuze byo gusahurira mu nduru gusa ukumva ushaka kubaka ibintu bigukikije ariko utubaka ikintu gifitiye abaturage akamara ntekereza ko ari nk'ibi ngibi nyine birimo bijyana abantu mu nkiko mu butabera nyine nabandi bazaza hari nabandi nukuri kuko urumva kandi birababaje bamugandi kumva umuntu w'umukozi w'Imana ari mu rukiko arimo burana ngo cyagenze gutya na gutya kuko wenda dufasha urugero nko kuri Bishop Bosco ntago tumuhamije icyaha kuko ubutabera buri gukora akazi kabwo ariko nibumva bavuze ngo hari miliyoni 10 zakire kuko wazeje umuntu ngo azakira ntakire yego ni ibyavuzwe ntago turi hano ngo tubyemeze yego turavuga amakuru bivuga ngo niyo byaba atari we kuri we ariko birakorwa bivuga ko bikorwa evo nimukashaka kuvuga ngo ibara n'umweru kandi mubona ko ari umukara sibyo ntago uyu munsi bosi ko n'umugore we barara mu rugo rwabo nibanatse imodoka ngo bajyaho bashaka nkuko byahoze bari mu maboko atari ayabo hari impamvu runaka yatumye bagira gute bayajyamo sibyo urukiko rushobora kuzatanga ibimenyetso cyangwa se bugatanga ubuhamya bakabarekura ariko icyo gikorwa cyabayeho hanyuma reka nkureho n'urujijo hari abantu bakunda kwandika mu makomentari njyambibona ngo abantu ngo bari kubahora umurimo w'Imana ngo cyangwa no kubarenganya musome bibiliya neza nkunda kubwira abantu ngo abantu mudasoma bibiliya mubayeho muti uhereye kuri Stefano niwe muntu wa mbere nani Yosefu niwe muntu wa mbere wajyanywe mu nzu y'imbohe ahorwa donc imyikwizera kwe yabeshyewe ko yasambanye uri kumva ariko ahakana gusambana yinjizwa mu nzu y'imbohe sibyo Imana iramutabara aba basore batatu bajyanye mu itano ry'umuriro cyangwa se na Danieli na n'izi ntumwa za Yesu Kristo bibiliya itugaragariza ko babashakaga icyaha bakakibura yego sibyo yego hari umuntu numwe muri bibiliya nibura batugaragariza aho ubutumwa bwiza bakamuhora ubutunzi shebuja ubutunzi ni satani rero twikomereze Nubanga muri bose nta uhorwa ubutumwa bwiza ninde uwuzi yaba babambye bacuramye nabo baciye umutwe byose bishingiye ku butunzi ntago bigeze babashingira ku butunzi abo ubutumwa bwiza bahu ubutumwa bwiza babahoraga ko bavuga Yesu nabandi mu misi z'abazajyamo sibyo kandi abantu banyumve neza hari igihe umuntu akora ikiganiro ukabona komantere we ngo nawe ejo ni wowe dukumva winyandikira ari ibintu bine duhuriyeho twese umuntu wese wabyawe n'umugore nta muntu ugira umunsi we wo kurwara avuge ngo nge sinzarwara sibyo iyo uburwayi buje dutega amaboko siko biri cyane gereza iyo ihora ifunguye ku muntu wabo woroheje yaba imbata yabo ukomeye urikumva ihora iteza amaboko iyi saha yayigeze baraguhamagara ukagira gute kuko ushobora kuyijyamo wakoze icyaha cyangwa utagikoze sibyo rusororo ubwo bavuze general mayaba yandi mafinerali yose abaho sibyo buri wese igihe cyabyo kigeze atega amaboko ibyo ni ibintu tugeze gute duhuriyeho
ariko nanone abantu tugire ukuri nta muntu numwe bibiliya tugaragariza bajyanye mu nzu y'imbohe bamushinze ubutunzi mu bantu bo mu bwami bw'Imana babahoraga kwizera no gusenga nubo n'umuntu bamujyanye bagiye kumushinza ikintu cyitwa ubutunzi mu bwami bw'Imana uzajya umenya ko ari moteno ari mikibazo kuko umuntu bamutegera kucyo ageze gute akunda ari umuntu wavuze ngo ngiye ngo kugira ngo ushobore ubundi ngegera ku mugore n'ibiryo aho uba wanagije narwo uruvunika sibyo rero umuntu bamutegera kugira yigaragaza Daniel avuga ngo bamutegeye ku mana ye aratsindwa egabira ni nk'ubundi umuntu yaguteze akavuga ngo utegeye kuri iki kintu ni nko kuvuga taho ntazaharenga hari ikintu umuntu ashobora kwitaka bati Robert ni mutegera n'urugeronda ku mafaranga ntazahasimbuka ako ko tugashyireho umucyo rero uyu munsi ntugire ngo ni bishop wa Rerimana nabandi niba tabavijira bishagereza ahubwo bazabo bakirageza ugashe siko ko nyikigano tubati bazabategura amahugurwa cyangwa se nubundi buryo kuko ukubise gusutarara zose igihugu akirangiza ariko nabonye hari abakristo bagiye bati bishop wacu bishop wacu rero ni bisanzwe ubuzufunze mutesi na habura bajyayo kumubona kwa mukundo umuntu agira abafana be akagira abakunzi be sibyo none se hari uwazanye dokimari hari uwo ugeze ubona afite dokima ngo ya kanseri hagati dore kwa muganga bari baramaye iki ngiki dore ariko oya wenda ni wenda niyo ataza na dokima birashoboka ko yaba ari n'ukuri koko byabayeho ko yaba yarasengewe agakira kuko ntago kuba bishop yaba afunze nano ntago bimukura ko yaba ari umukozi w'Imana ntago nabihakanye yego aho ikibazo na none n'icyo kwemera nabonye bacaka umuntu akuga ati nari ndwaye kanseri umuntu arayisengerera akira tuye dokima tugira ati izi ni teste zo kwa muganga dore narakize kandi nari banyoreje ubutaro none none dore uwiteka yarangirije eh ariko hari ibintu wenda twinjire no mu isi y'umwuka tuve no mu y'umubiri biriya twoze tuvuga by'aba bantu ba poti mutazi bashaka kubasoresha niyo ugiye mu isi y'umwuka ubona n'ijuru ryabasoresha kubera izihe mpamvu gukorera ku izina hari umuntu sinzi niba ikintu ugiye kuvuga cyumve kabiri ubu nshobora kuza nkahita afungura TikTok yitwa Isezerano TV yego sibyo mu by'ukuri ufite uburenganzira bwo kujya kundega muri RDB sibyo ko natwaye izina ryawe nabantu uyu munsi uri kumva ntago igitangaza cyo gukira kanseri ari Robert ugikora ku buryo Robert anakishyuriza yego niba witiriwe izina rya Yesu ni Yesu ubikora muri wowe ijambo ry'Imana ntiriribuza abantu kwita ba data ntakagira umwita data nese guhindura icyongereza gusa mu kinyarwanda ni data mu cyongereza ni daddy sibyo guhindura icyongereza gusa ugahita ugoreka bibiliya ntakagira umwita data usibye so umwijuru none se uyu munsi ni uyu munsi niba umuntu ahindura data mwene data uri kumva kanwesha iryo jambo sibizi nyine baraje baranababonye rwose bari kwisararanga ati ibintu birakoreka he birakoreka mu isi y'umwuka nese ugira ngo bari abantu uri kumva bari abantu wajya ngo ntibiba byabaye Abyakoretse. Nubwo ndi kubaza dokima ariko biba byakoretse, sibyo? Hari abo bikoreka ari nabo bidakoreka. Kuko ntekeza ko n'uri ntago byakoreka. Nabo abantu bose basangira ntibaye. Aha. Ahubwo ikintu abantu batarabasha gushyikira no kumenya ko Imana ikora mu gihe cyose ishakiye. Ntago ikora igihe umuntu ashakiye. Aba ba bishop rero n'aba badadi na bamami bashaka ko Imana ihora ikora mu gihe cyo bashakiye. Niyo mpamvu byaga gukoreka rimwe na rimwe bakajya gushaka ukuntu bakora muri ya mavuta. Imana ikora ibitangaze vo ikorana n'abantu bayo ariko rimwe na rimwe Imana impamvu yawe no gukorana nabo nuko n'ubundi dutambuka kabiri yagukoresha kimwe ugahita wigagarika no gutwara bibiliya bikaba iki bikaba intambara abamenye ko Imana igukoresha rero bagashaka ko uhora ukora buri munsi nawe bikaba ngombwa kuba nk'uko batuburira n'izo miliyoni icumi zibazaje mu kubeshya umuntu ngo araza gukira kuko hari uwo wasengeye agakira ukumva ko bizajya bihora bigira gute bikira buri munsi rero simbizi ariko ndi kubona rimwe na rimwe hari igihe tuza hano kuri social media urikumva abantu tukavuga tujye dushimira na leta
igende cyo mu rutubazo gahoro gahoro yicicikeye yicicikeye natwa turi twabonaga hari ikintu umuntu azagashyushya societe wabonye ko mpano y'Imana bamujyanye eh mpano y'Imana eh ariko ura nange nakaba naramutyanye kera aha nyine nibyo ariko kubwa ko leta yo ariko usamuganire dufite na leta yitonda irakureka irakureka ugacheze nibya bindi ngura bikora nka kwihorera kagira ngo manye kagira manye nawe no kuri abatipe nakoze ibimana n'ukuri nge leta yacu tsige mbona hari imirimo ikora uri kumwe kuri impano y'Imana ngi ikintu cyambabaje buriya nuko yakiniraga ku mafaranga eh buriya cyakintu nubwo tutara kitahwe n'imyizere kidahwe n'iki ariko buri ifaranga ifaranga ni ikintu gikomeye igifaranga ni ikirango cy'igihugu uziko no mwisi y'urugamba rw'umwuka amafaranga ari mu bintu bitatu tukiye kwambara intwaro zose z'Imana kugira ngo tudatsindwa n'uburiganya bwayo eh ukirwa ukinira ku kirango cy'igihugu cyane ikintu kiye sinzi kabisa ikindi ahoraga nibaza impamvu ribi birebera bira bintu oya banyine gahoro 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 urikumva rero na urumva ko iyo abantu bagenda bakemura ibibazo gusa ari je umuvutemba ugatembana n'abantu bose nk'ibi bintu by'amadini hari abo byatembanye nyine ubona barenganyemo bitewe n'abandi sibyo nyine birumvikana iyo uri hari je ukubura uri kwa gukubura hakaba hagendamo n'ibintu by'agaciro ibintu by'umumaro ariko ubonaga ko harimo vague nyine iyo akajagara ariko ugatangiye gucika za live streaming z'abago tari bire mari byo kibona ejo hari umuvandimwe twakoze wakoze ikiganiro ati muzongere ehe ibyo bintu byanyu muzabyongere ariko ni byiza bura evo hari ikintu namaze kubona abantu benshi babaturage batangira batumva ikintu ariko nyuma bakazacyumva sibyo messages naranyarutse ndeba hano nari nanyarukiye umwandu uhari Eh sinjye waruse nabwo kumupaka ngaruka. Eh. Uri kumva? Mita mbona agaciro k'ikintu umuntu atekereje. Buri ukirimo rimwe na rimwe nago umenya agaciro kacyo. Ariko iyo umaze kujya nyuma yacyo nibwo utangira kugenda ubona agaciro k'iki? K'icyo kintu. Rero hari ibintu byose bibira ubuyobozi bwose bushyirwaho n'Imana nubwo abantu bamwe bavuga ngo bukorera iki n'iki n'Imana ibushyiraho. Ari ibintu Imana buriya nk'ibi bintu by'amadini. Yembo ni mana yaraje kuka uribuka cyaje wa mungu witwa Damura ari gukubwa bwa ati ari je umuhanuzi w'Imana yihanurira abantu nibumva ikintu ari kuvuga uri kumva ariko bura iri mwijuru kuko mu buryo bwo guhanura umuntu ashobora guhanura ikintu Imana itakimushyigikiye donc itakimutumye ariko yakiboneka bwa ati uyu muntu hagaze mu cyo cyanye akoze icyo nagakoze uri kumva donc ubona ko amaze kuzamo umweyo uri kumva ariko hazazamo izindi ngaruka nanone sibyo kuko au niveau universel n'umundi dini rigomba kuba riri hamwe riri connected na leta n'ifaranga ubwo rero bitorero abo mu mwuka bukuri babiri ubu mwuka bitege nyine ko igihe cyo gusenga kwabo bagikaze kabiri bashaka n'umwete Imana ariko naho abandi bibaga abaturage ariko n'abaturage societe yacu cyambere nta butunzi budasanzwe dufite ku buryo abaturage babakina ukabambura amafaranga wabonaga ko hari ibintu bibamo bimeze nk'urusimbi sibyo kandi uko ubujemo abantu amafaranga n'ibyishimo by'igihugu kiratakara rero kiriya kintu bazagiye umurongo ikindi none mu gukemura uri kumva bagende bareba Robert batarebye church sinzi ikintu uri kuba ni uri kucyumva neza donc Robert niba afite indera church uri kumva ngo mfite y'urusengero ariko ari Robert rukaba runshamikiyeho leta izi gukuntu yaza kudiringa nange uri kumva kugira ngo donc wabihe umurongo nyawe ibindi byaba bimeze neza ibyo abafungwa byo bazafunga benshi pe yego Robert reka tugushimire ku bw'iki kiganiro duhaye kirimo ubutumwa bwa Apotre Mutabazi n'abandi bakomeje bashobora kuzasanga nyine kuzisanga inyuma y'amafaranga birasimbura narega ibintu byo mwisi nyine ariko nka YouTube si twabye twati ikwiriye kuvugururwa ariko ubona ko nibura bisa nkaho bigabanutse bya bintu byo kwicara ariko n'abantu bicaraga kubona umuntu ashaka kujya kwinjira kwa tuzi ko abantu bari batangiye kuba mu buzima bw'ubwoba uri kumva aho uri hose ukajya wumva ko niba ari umuntu wamagaye kuri telefone ugazanga umuntu yazanye amabanga yawe ya telefone kunuza kuri rezo sosiyo uwo muvugana wese akakurikora uwo muvuga umuntu wese muvuga kandi birandura wavugana na Evode niba uramuri kwivugana nk'utuntu ati
dere kuno bigiraga uracyabibona bare tigene cyo hari ibigano kibona bimeze gutya nibike nibikeye rero imana ibaho umugisha uri kumva bizagenda bigenda neza abizera bo bagunye basenge nyine tuzajya mu ijuru one day yego reka dushime no radukurikiye ubwo abandi banyarukiye kuri yada kureba filme harya yitwa ni yada kuri ni ishuri urugo ni ishuri urugo ni ishuri ibigano byacu bina kagaruka shalom.